Baca umugani ngo umurengwe wica nk'inzara. Ese gukira bivuga kuba umugaragu w'ifaranga cyangwa sesa abayore, ku buryo n'abo wabyaye barereshwa n'ayo mafaranga? Babyeyi mukurikiye ikinamico, kebura mugenzi wawe, maze ibyo bibondo birerwe n'ababyibarutse, kugira ngo icyo mubatezeho batazakiburira mu isiza. Nukuri urasekeje nawe. Nakoze uyu munsi ibyo rwose, ariko se gira mwe. Ndakumva. Ndi kuwukoresha amakosa koko, mba naretse nkaza kukureba igihe kitari icy'akazi. Reka twiganire, ntitwaye duherukanye nawe. Akazi si ubundi kazashira ko n'uwakise akazi atakarangije. Wa mugani. Ikindi kandi, iyo utakishe ko karakwica. Ibyatsi. Njye rero sinkeneye gupfa, ubuzima buracyandyoheye pe. Yewe, ubwo nyine ntawe ukuyobora hano. Njye rero umukoresha mfite hariya ntatuma mirana amacandwe. Yego. Ko rero ngo akazi niko ka mbere. Na telefone twemerewe kwitaba ni iz'akazi gusa, ntawemerewe gusohoka amasaha yo gufata amafunguro ataragera. Mbese wadufashe amaraso, watwihera umukoresha nk'aya rwose yaba tudahagije. Yewe, nanjye rero buriya ngeze imbere y'abo nkoresha ndishaririza kugira ngo batajenjeka akazi kagapfa. Yego, hano nta wamana ngunisha akazi, ariko mba nkeneye umusaruro ufatika. Cyakora. Dufasha abakiriya nabi rero baducikaho. Cyakora. Sosiyete yanjye igahomba, kandi sinshaka ko Fabian ansuzugura ngo yinjiza menshi kundusha, ngo niwe ngize. Umugabo wawe mbona ari imana y'u Rwanda, ibyo banza atabitekereza rwose, uramukekera ubusa gusa. Nanone iyo umugabo akora wenyine aragusuzugura da, sinatinya kubivuga. Ibyo wakora mu rugo byose ntiyabiha agaciro mu gihe umusaba umwenda, ukamusaba agakarita, ukamukeneraho itike mu gihe ushatse kugira iyo ujya. Si nk'ibyo se navugaga nyine? Ese we, wamenye ibyabaye kuri Nyiramenani? Byabaye kuri Nyiramenani? Reka reka, ngo byamugendekeye bite se? Burya rero kuva yakwimuka sindamusura, singipfa no kumuhamagara. Nawe nyine ukunda abahari nk'abanyamujyi bose. Aya sha si uko bimeze, ahubwo nyine ubuzima bwo mu mujyi ntawe urabuzi. Umuntu aba aca agaca hirya ashakisha imibereho. Rero iyo utakibona umuntu kenshi nyine usa n'umwibagiwe, kandi atari uko umwanzi, ahubwo wihugiyeho. Aha ntibyoroshye. None se nyine ngo Nyiraminani yabaye iki? Hey, wa mugabo we twitaga imana y'u Rwanda yagize atya yadukana ingeso y'ubusambanyi nyabo. Reka reka, ntibishoboka rwose ibyo bintu. Karonkano nzi se ibyo nawe yabikora? Ariko we, uzi ko barwubikamo bari babarwa ngeso? Oya, wowe uramubeshyera rwose. Aha, uretse se ndacyazi kubarira nyine. Nyiramenani nyine yananiwe kubyakira, amera nk'ugwiriwe nijoro. Ubwo rero atangira kujya yiyahuza inzoga, maze agataha yasinze ye, ndetse agira n'aho atangira gutera amahabara y'umugabo, akabakubita akabakubita. Heko nyagasani, Nyiraminani arwana? Sha, burya nta kifuheri itakoresha umuntu. Baba data we. Karonkano rero nawe byaramurenze nyine, akajya ataha arwana. Mbese we wahinduka akaduvayo gusa gusa, ndetse byaje kugera n'aho ataha urwo arigendera. Baba data we, ndumva umuvandimwe yarahuye n'uruva gusenya pe. Gusa nawe yabyitwayemo nabi, nta mugore wasinze rwose. Aha, agahwa kari ku wundi karahandurika. Oya, nta by'agahwa. Ntumucire urubanza rwose, wenda we wari gukora n'ibirenze gusinda. Sha. Ahubwo sha, uzaze tumusure. Ahubwo se, ubwo si ukujyayo ukwezi ko hapfuye umuntu akabona uko amushyira agasukari k'abana? Ugira ngo se amafaranga ntiyabuze muri iyi minsi? Ahubwo wagira ngo izo ngeso zose umugabo aziterwaga n'umurengwe. Amafaranga rwose arayafite ahagije, ahubwo akeneye umuntu umutega amatwi, akumva agahinda ke, akamuhumuriza. Tuzajye tumuhumuriza abone ko atari wenyine. Yewe, niba ari uko bimeze, reka tuzamusure ejo bundi mu mpera z'icyumweru. Yego, gahunda niyo rwose. Niyo pe. Ariko sha, nibagiwe kukubwira ko wagusutse neza pe. Ariko nawe. Ndangira uwagusutse nanjye aba ari uzankoraho, dore n'ubundi ibi birashaje. Ariko ntugakabye, ubwo kuko ibyo bisuko byawe bibaye iki? Uvugishije ukuri, uretse gushaka kwangiza amafaranga. Aha. Oya, reka bimare ukundi kwezi uzabone kubikuraho. Maze ubugugu mugira nibwo butuma mudakira. None ko amafaranga nyakorera se ubwo ntakemuye iby'ingenzi mu byo nkeneye naba mvunikira iki buri munsi? Ngomba gusa neza hata abakozi banjye batazanyuzamo ijisho di. Ikindi kandi ngomba kugira itandukaniro n'abariya abaturage b'abashomeri duturanye. Ko baharera. Reba nk'uriya utuye imbere y'iwe witwa Mukarugwiro. Ni umuturage mubi cyane. Aba yambaye utwenda twacitse tudodesheje nabi, inkweto zo ku bwa nyogokuru, umusatsi bw'ubujwira atanasigamo utuvuta, mbese ntiwamenya ko yakandagiye no mu ishuri. Ngewe rero ngomba kwifata nk'umuntu wize korera amafaranga ahagije. Ndakwemeye rwose. Ntabwo nyine nagize ibyago ngahura n'umugabo w'umushoferi utazi kurya ubuzima. Ntashobora kwemera ko tunatemberana ku mazi, twajya mu kabyiniro, icyazi no kureba imipira, ubundi agakurubana na bya bisi gusa. Ntukansetse nyiramwiye. Ubu koko ku myaka yawe uracyashaka kurya nk'abana? Ntarirya. Ubwo ntuzi ko ufite abana bari hafi gusoreka no kuba inkumi? Warigira nabo bakarirya. Gusa wajya muri ibyo ukabona umwanya wo kubitaho no kubaganiriza. Mbaganiriza se mbaganiriza ibiki? Ibyo bakeneye byose mba nabibahaye. Bafite ibitabo byo gusoma, imikino yo kubafasha kuruhura mu mutwe nyuma y'amasomo, ndetse n'amafilime ajyanye n'imyaka yabo. Mva mu kazi naniwe, sinajya mu nduru z'abana ngo mbivemo rwose. Ndumva unaniye. Yewe reka nkureke wakira abakiriya. Nubwo bakomeje gukomanga bataza kurambirwa cyangwa bakinubira ko babahaye serivisi mbi. Yewe reka nakira abantu, ubwo gahunda niyo. Niyo nta kibazo. Nizere ko ntazagombera kukwibutsa. Ese nturasinzira? Oya, nari ngutegereje hari icyo nifuza ko tuganiraho. Icyo kintu kubanza gikomeye sheri. Ntabwo gikomeye. Ukuntu uvuye mu kazi unaniwe n'ibyo kurya mba mbona ubiryo usinzira. Ngaho mbwira icyagutiye kwirengagiza uwo munaniro ugategereza ko ndangiza kureba filime y'isaha n'igice. Rega nta kidasanzwe madamu. Ni ibijyanye n'urugo rwacu. Ariko se wowe ubona kumara uyu mwanya wose ureba filime ari byo? Urandenganya, sinari namenye ko nkeneye rwose mba naje kare. Ariko se koko umuntu ungana nawe ugomba kwibutswa inshingano zawe. Mu ruganiriro naho duhurira n'abana, icy'ingenzi kitureba twembi tugomba kukiganira twiherereye. Siko bimeze? Ariko iteka uza kuryama njye nasinziriye, ukazinduka iyo rubika witegura ujya mu kazi, ubwo se urumva tuzabaho gutyo tukagera kuki? Nyine wowe igihe ufite icyo ushaka kumbwira ujye umbwira nzi. Wowe ntiwaza. Cyangwa utahe kare tukivuganire. Kuko iyo ngeze imbere ya televiziyo rwose guhaguruka filime itarangiye ni ikizamini ntatsinda kenshi, nawe urabizi. Izo filime se ziranduta? Ntumvugira ibyo ntavuze mugenzi wanjye. Ariko umuntu wese burya agira icyo akunda. Nibyo. Nawe iyo urimo kureba umupira urabizi ko nta kindi uba witayeho. Ariko reka ibyo twe dukubitindaho, ahubwo mbwira icyo wanshakiraga ubundi turuhuke. Mva reka nkubwire. N'ibi biri mu byo nashakaga kukubwira. Ibyo nabyumvise kandi ndumva bizakemuka. Ikindi ni ikizi? Ikindi nacyo kijya gusa n'ibyo. Mbona utakinyitaho rwose. Ntukimenya imyambaro yanjye, sinzi ibyo uhugiyemo. Aho urambeshyeye papa Kri. Rurangwa narabimusobanuriye neza. Azi ko imbere y'ibintu byose agomba kumesa imyenda yawe n'amasogisi. Akuza inkweto, nyuma agatera ipasi. Kandi rwose uriya musore mbona aciye akenge. Akazi ashinzwe rwose agakora neza. Sinumva rero impamvu uvuga ko ntakwitaho. Ariko niko wa mugore we, uru rugo ni urwawe cyangwa ni urw'abakozi? Utekereza ko ibintu byose abakozi bagomba kubigukorera rero? Ariko ubu si maze iminsi nsaga ayo masogisi uvuga nta na rimwe gifite iryaryo. Niko ndakubaza, umukozi se ni nawe uzamenya ko yatakaye cyangwa ko yashaje ngo ngurira ndi? Musubiza none. Ibi nabyo rwose birandambiye pe. Ndakenera amazi yo kwiyuhagira ngo nimbaze umukozi, nakene n'icyo kurya cyangwa icyo kunywa ngo nimbaze zabakozi. Hanyuma se wowe ukora iki nk'umugore mu rugo? Uravuze ngo nkora iki koko papa Kri? Ndakubajije nyine. N'ukuntu mba navunitse ngira ngo urugo rwacu rutere imbere, none uratinyutse urambaza ngo nkora iki? Funika. Simbyuka ngenda nkaza ijoro. Nibyo. Uzi ko buryo urinda shima koko? Izo mvune zawe se zimaze iki ko utanakurikirana ibyo wowe wavunikiye nibura ngo umenye uko bikoreshwa? Papa Kri, reka twubahane. Urabizi ko mvunika kukurusha ndetse ibiri muri urugo byose biva mu ntoki zanjye. Icyo nicyo nkandagiza. Sinumva rero impamvu waramusakuriza ngo ntacyo nkora. Ariko njye narongoye wowe, sinarongoye umushahara wawe nyiramwe. Urabizi nabyo. Nanjye ndahari ariko ntaho nagiye. None ubwo hari se ko utari warabonye ko ndwahise mu mugongo? Nyine urabona ntiduherutse kujyana mu rwiyuhagiriro niyo mpamvu. Ubundi se wowe wabiguye n'iki kwirwahira? Undi wabimbwiye ninde se? Nabiguye na Karera. Ejo bundi ngiye gukoresha massage. Ni ukureba uko wayivuza rero utazayinyanduza. Ewe uraje reka. Ubwo uraje umpa akato ngo ntazakwanduza. Utazanyanduza rwose. Ubu se njye ndiyanze di. Ariko uzi kugendana ibibara mu maso ukuntu bitera isoni. Ahubwo umva ufate iyawe base ufate n'ishuka yawe wenyine. Icyakora uri umwirasi wa mugore. Si ubwirasi. Ewe ko mbona unena gutyo se ndi umugabo wawe. Ubwo usanze umuntu yarembeye ku nzira wamutabara cyangwa wakwikomereza. Simbizi papa Kiri byaterwa nuko ameze. Ubwo se abaye ari nk'abandi batamesa ntibanakarabeye. Baba bambaye imyenda yuzuye inda n'imbaragasa. Ntiwamwikoze. Nawe ari wowe rwose bene uwo ntiwamwiteza ntumbeshye. Cyakora urashoboye mada. Urashoboye rwose. Gusa ushatse wacisha make kuko amafaranga ni amashyitsi. None watunga menshi ejo akayoyoka ugasigara nta n'urupfumuye. Icyo kimenye. Niko se Mukarugwe. Karame. Niko ye. Ko mbonye ikiraka kintunguye kandi nkaba numva ntari bukireke. Urihangana ujye kureba uko byifashe mu mirima cyangwa urabisubika tuzajyane nabonye akanya. Oya sinakomeza gutegereza iminsi irimo kugenda. Ubaha igihe cy'ibagara kiraje. Cyaje byo da. Wowe ugenda ushakisha y'abahinzi reka nanjye ngereyo ndebe uko byifashe. Vugishe n'uriya mugabo twatumye kudushakira ifumbire. Nuko mugore mwiza. Nenge washatse neza abandi barabeshya. Ewe nuko mabukwe na data bukwe batakiriho. Ariko zabashakira agashimwe rwose kuko babyaye bakarera neza. Kuko inkwano natanze rwose mbona idahagije ku mugore w'umunyabwenge nkawe rwose. Oya. Ariko nawe rwose ntukajye umvuga ibigwi ntafite. Urabifite ariko. Icyo mba nakoze kitari mu nshingano zanjye se niki ku buryo wanshimagiza bigezaho? Sigaho kwigeza nkana Mukarugwe. Ubu se nta bagore ubona ibyingo zawe biba bitabareba habe namba. Utagiye kure. Reba nk'uyu muturanyi wacu aba yibereye mu kazi gusa, ibibera mu rugo iwe mpamya neza ko batanabizi kuko bimenye burya yagira izindi ngamba afata. Ese burya nawe urabibona? Niko uretse nanjye n'abandi baturanyi bose barabizi ko Fabiane na Nyiramwiza bose ari abagabo mu rugo. Ikimbabaza nyine nuko habuze n'umwe waba intwari ngo yegere Nyiramwiza amugire inama arebe ko yahindura imyitwarire akaba umugore muzima. Ariko nawe wirengagije ubugare bwa Nyiramwiza. Ninde se wamwisukira yarabonye uburyo ubushize yandagaje umuyobozi w'umudugudu amubajije impamvu we hataba akarima k'igikoni. Ibyo se byabaye ryari noneho ko ntabimenye? Ubanza kuko byarabaye utarimo. Reka da. Hari ubwo umuyobozi yari arimo kugenda asura ingo nyine. Nuko ahura na Nyiramwiza mu mahuriro y'inzira. Amubwiye ko yifuza kumusura. Reka. Undi amusubizanya agasuzuguro kenshi ngo namubwire icyo yamushakiraga, ngo afite gahunda nyinshi, ngo ntiyasubira inyuma, ngo ubutaha kandi ngo ajye aza yamuteguje n'ibindi byinshi. Umuyobozi rero ngo bamubwiye ko agomba kugira akarima k'igikoni mu rwego rwo kwimakaza imirire myiza. Undi baramuzamukanye ngo ntimukamenyere, ngo ntimukambwirize iby'imirire myiza, ngo ntawe iwanjye n'umwe wigize arwara bwaki. Ngo izo mboga bavuga rwose ntiyigeze abura amafaranga yo kuzigura, ngo nta n'uzirya kumurusha. Ngo ubwo aba yabuze icyo amara, ngo akirirwa abunga mu ngo z'abantu ababwira ubusa. Yego nyagasane. Ubwo se yaratinyutse abwira umuyobozi atyo? Yarabimubwiye rwose. Uyu mugore ko numva ashaka kwigira intakoreka se. Nuko ari Mukamana ucisha makeya. Iyo yigira atyo se kuri Marcel ngo arebe ko bitamugeza kure. Ewe twese twarumiwe. Tugerageza kumukosora ndetse dusaba na Mukamana ko yazamusabira ibihano mu nteko rusange y'abaturage. Ariko arabyanga aravuga ngo tumureke isi zamwihanira. Ntakomero nukuri. Harenze ko nzakubwira ukamwegera ukamuganiriza. None rwose nuko ateye. Nuko rwose. Dore ejo bundi natambutse nyine hariya ku kabari nsanga abasinzi baramutaramanye. Ngo ni bwenge buke, ngo ibye ntawe utabiryaho, ngo ntacyo yitaho. Rwose numvishe mbabaye pe. Ngo hamuhingiye cyokora ngo nta wundi wahingira, ngo uhinga imibyizi 5 ukamwishyuza 7, ngo utera 10 ukamubwira ko wateye 15, mbese ngo uko ayakorera ngo ni nako ayapfusha ubusa. Baramumenye. Ariko rero njyewe uburangare bwe ntacyo bumbwiye, ariko nanone ntabwo namuganiriza pe. Kereka ngawe nyine umutinyutse kuko uri umugore mugenzi we wenda. Yego. Naho umugabo se reka reka. Yewe uriya sinamwikorereza da. Ntabwo agiye kunyandagaza. Mureke wa mugani. Reka menye iby'iwanjye. Menye ibyawe wa mugore we. Ahubwo wenda wazashaka uburyo uganiriza umugabo we nawe agahana umugore we. Umva mbese uramutinyuka nshora. Reka singiye kwiteranyiriza ubusa. Fabiana atazagira ngo mwangira umugore cyangwa ndashaka kumusenyera. Reka nkubwire Mukarugwi. Reka tujye tumenya iby'ingo zacu. Bariya nabo bamenye ibyabo. Cyokora umunsi batwegereye bakatubwira ibyabo bakadusaba inama, tuzazibagira. Bitabaye ibyo nzajya amenye iby'iwanjye da. Ashwi ntawe ngiye kwiteranya nawe. Waramutse madamu. Waramutse papa Clean. Ko wakangutse Kalise noneho nawe urajya ku muganda. Reka njye iby'imiganda n'amanama buriya mbona ntabyiviramo. Cyokora wowe ujya ubijyamo mbona ushirika ubuti. Igihe nawe utabonetse cyangwa ukumva nta mbaraga zo kujyayo, ujye ubaha bya 5 by'insimbura mu byizi basaba. Ariko ni kwa mugore we, iyo uvuga amafaranga n'uburyo uyangiza, siko wagira ngo ntaba yakuvuna. Ubwo urumva buri kwezi wajya utanga ibyo 5 by'umuganda ukazabivamo. Ariko amafaranga abereyeho kudutunga papa Cri. Niba umuntu aba amaze iminsi agenda ataruhuka, ubwo urumva utanze 5 ukaryama ukaruhuka waba uhombye koko. Wa mugore we, njye hari ibyo uvuga cyangwa ukora nkibaza niba ari wowe cyangwa ari undi bikanyubera rwose. None se urirwa hano ahubwo? Oya, hari umuntu twahanye gahunda ugomba kunsuka kandi hano ntahazi. Ubwo rero jya uza aho atuye ndamusangayo. Ariko akanakumira rwose. Niko igihe cyose utagiye ku kazi kuba ufite izindi gahunda wumva uzita ku rugo rwawe ryari koko wa mugore? Uheruka kwicara n'abana bawe ryari? Imyigire yabo uzi uko ihagaze? Ariko urugo rwanjye nta kibazo rufite papa Cri. Ibikenewe byose abakozi baba babimbwiye nkabaha amafaranga bakabigura. Yewe n'aya masogisi wavuga gukeneye narayaguze, ubu ndakeka nta kibazo gihura nacyo. Naho iby'imyigire y'abana uvuga rero siko nta kibazo bafite, kuko babaye bagifite rega babimbwira. Bafite ibitabo byo kubafasha rwose. Ibitabo ariko ntibihagije, icyo ujye ukimenya. Umuntu aba agomba kugera aho biga bakamenya uko bitwara mu ishuri, ibibazo bahura nabyo. Nta mwanya wo kugera ku mashuri yabo rwose nabona. Ariko nibwira ko habaye hari ikibazo abarimu babo batabura uko babitumenyesha. Bafite ikayi y'itumanaho, bafite nimero zanjye za telefoni, ubwo se babuzwa n'iki kubimbwira? Umva mbese. Ubu se ejo bundi se nagombye gusiga mparitse muri gare nkigirayo, mwarimu waba ampamagaye. Ntiyambwiye ko waguhamagara ntumwitabe? Niko ndacyakubaza, iyo kayi y'itumanaho uvuga se hari umunsi batayandikamo? Uyirebamo? Wayirebamo ryari se kuba wibereye muri za filime mama? Ni ikibazo cy'isi ubundi ubwo bagombye kuguhururiza. Arewe, ikibazo cye. Tega amatwi nkubwire. Abana ntibakurikira neza mu ishuri, icyo ni kimwe. Ntibakora imikoro yo mu rugo. Urumva? Bajya ku ishuri bambaye imyenda itameshe. Reka reka. Ngo iki? Hari nubwo baba batakarabye, imisatsi yarabereyeho, inzara zarashokonkoye zuzuyemo n'imyanda. Ubundi baba basinzira mu ishuri, bababaza bakavuga ko bashonje. Ntibishoboka. Uriya mukobwa yabashinzwe iki muri uru rugo? Buri wese araza kunsobanurira icyo yirirwa akora, araza kubisobanurira neza. Ahubwo se wowe ukora iki? Ibyo nibyo dore mpora nkubwira. Nzageza he kukubwira ko urugo atari urw'abakozi? Urabura gukurikirana uburere bw'abana bawe ngo umukozi ajye bimenya. Umukozi se azanabafasha gusubira mu byo biga no gukora imikoro. Sinari nanze gukoresha iriya njiji y'umukobwa se ugahatiriza ngo ubona akwiye kugirirwa impuhwe. Ubwo rero ni ukubashakira umwarimu wo kubakurikirana hano mu rugo. Ndumva umwanya wo kubigisha rwose jye ntawo nabona, singiye kukubeshya. Ntawo nabona. Akabi gasekwa nk'akeza koko. Ariko nkubaze, amafaranga akoshye umunsi yashize uzagira ute? Ibintu byose ni ugushaka babikora ukabishyura, amafaranga niyo ushyize imbere rwose. Aha nzaba nduri ibyawe. Niba hari amajya hari cyakora genda nkorere umureti nirire nigire ku muganda. Reka nze mbwire Ruranga ukore vuba vuba. Ariko urasubiriye. Ariko nzafatwa nk'umugabo ryari? Ngo nitabweho n'umugore nashatse. Ndakubaza, ibintu byose nzajya mbikorerwa n'abakozi. Ariko ye, njye rwose nawe urwego nzagufatamo. Ariko ntugacike kuba nawe. Igiye kuba. Ubwo urumva umukozi kuba yagutekera ari ibintu bikomeye cyane. Uhari. Si cyo yemberwa se? Sha. Nyiramwe. Karame. Ngeze hano ariko sintinda. Naje kukureba ku kazi, hari akabazo nagira ngo umfashe nuko nsanga utakoze. Ntabwo nakoze. Ndavuga nti ndibuze kukureba mvuye ku kazi. Ahubwo Imana ishimwe ndabona utarembye cyane. Kuza ukuntu wa munyamabanga wawe yari yanteye ubwoba. Yewe ndabona ndi gutora agategeda. Uretse ko nari meze nabi cyane. Kuwa gatanu natashye numva ntameze neza. Kuwa gatandatu nzindukira kwa muganga. Birumvikana. Ariko ngezeyo ndakomerezwa ku buryo bashatse ko ninjira ibitaro ariko ndabyanga. Niko kumpa imiti rero. Ariko nageze aha nta nkuru. Impitira mu buriri. Uyu munsi nibwo nageze hanze. Yewe ihangane rwose. Icyakora kuko ndabona warananutse. Ubanza ari malariya urwaye. Ariko rero kuva nakumenya ni ubwa mbere mbonye urwara ukaryama. Sinzi uburyo indwara yaguhangaye pe. Yewe nanjye byanyobeye. Umenya ntangiye gusaza pe. None se ngo akabazo washaka kumufasha kameze gate? Use koko umuntu arwaye niwe ukwiye kumfasha cyangwa nijye ukwiye kugusura? Mbwira yewe ntabwo nyirembye cyane humura. Ahubwo umusibe ejo nzasubira ku kazi. Ariko ntugakabye gukunda akazi nyiramwe. Ubu kuko wajya ku kazi umeze uko nkureba uko kagashobora. Nzagerageza. Ubuse wakora iki? Oya banza unywe imiti ukire neza rwose. Icyumweru kimwe sicyo kizatuma uhomba. Kukabya kutizera abakozi bawe. Uwo muramba niyumva. Ejo imiti nzarara nyimaze. Niba ujya nsindagire ndebe uko abakozi bitwaye mu kazi. Ubu ndabizi ubwo amaze iminsi ndahari bararageje bose birirwa kuri telefoni cyangwa bakirirwa mu tugambo. Mbwira se nyine ako kabazo washakaga kumbwira. Yewe nta dufaranga nari nkeneye. Gusa ndumva naba nkoretse ngashaka ahandi njya gupfunda imitwe. Reka nta kibazo ndatuguha rwose uri nk'umuvandimwe wanjye. Iki? Urakoze cyane ni ukuri nyiramwe. Numvaga mpangayitse rwose. Unibaza kuko ndi bubigenze byanyobeye. Urakoze pe. Ubuse yanguzanyo wambwiraga wasabye ntabwo urayibona. Hashwida. Hagiye hazamo utubazo nyine. Kugeza n'uyu munsi hari bitarakemuka neza. Koko. Icyakora aho bigeze mfite icyizere ko ukwezi gutaha bishobora kuzaba byakunze. Ariko de nibagiwe kukubwira. Ikizi. Ko buri gihe iyo ngeze aha ngaha mbona abakozi bawe bahuje urugwiro cyane. Ntibazakora amafuti mu rugo rwawe. Ukuntu baba baganira baseka ubona bafite utubanga twinshi baziranyeho. Utarebye neza bazashiduka uriya mukobwa yabyariye mu rugo rwawe da. Buriya rero igihe sinshobora gutinyuka gukoresha umukozi w'umuhungu n'umukobwa. Kuko iyo bamaze kumenyerana biba bibi cyane. Ni bakuru nibananirwa kwimenya ni akazi kabo. Ikimpuza nabo ni akazi. Mu gihe bakoze ibyo bashinzwe ibyakurikiraho ni ibibareba. Uzahura n'ikibazo nk'abo barani Chris cyangwa Dina nabyaye. Ariko ntugakabye kwigira umupfapfa nyiramwe. Ubu urakeka se ko iyo abakozi bitwaye nabi abana bawe ntibashobora kubafatiraho urugero rubi ugasanga nabo barararutse? Oya, abana banjye ndabizeye. Ikindi kandi nta mwanya wo kwitegereza amabi yabo bakozi babo. Mba nabazanira udukino na filime byo kubarangaza. Nyamara ushatse wajya ukurikirana uko abakozi bitwara iyo udahari. Njye nsigaye mbona ibyo bigenda nta maguru. Ikindi kandi ntukajye ufata abakozi nk'abantu bo hanze cyane. Byazabatera umutima mubi bikabatera kuguhemukira. Umva Mukamuri, ubwo bugoryi bwo kubembereza abakozi ntabwo ngira. Iyo mbonye umukozi ankorera akazi neza ndamwizera ndetse nkamwegurira iby'urugo rwanjye hafi ya byose. Cyane ko nanjye mba mugiye mu bya sosiyete yanjye. Ariko kandi iyo mbonye utangiye kuzana imikino mu nshingano nagushinze ndagusezerera ukajya gukinira mu kindi kibuga. Ngaho nyumvira kandi. Njye ntabwo nakwihambira ku mwana ntabyaye rwose. Icyakora ndaza kubikurikirana. Oya bikurikirane. Ninsanga koko abakozi batangiye gukundanira mu rugo rwanjye nzabereka umuryango hakiri kare. Batazanyigishiriza abana ingeso mbi. Ubwo bamaze nyine guhaga. Dore ko mba nabahaye rugari bakirirwa bimenamo imireti n'amafiriti. Nyamara guhinduranya abakozi buri gihe nabyo si byiza nyiramwe. Icyo kimenye. Akuze kuba umaze kumenyerana n'umuntu Akagenda hakaza undi ugatangira kumwigisha bundi bushya. Apfa byinshi. Ni akazi kabyo. Amakosa amwe n'amwe urayirengagiza kugira ngo murambane, urumva? N'abaturanyi rega babona utamarana umukozi kabiri bagira ngo niwe udashobotse. Reka nta mpamvu yo kwizirika henshi ngo nkunde mvugwe neza na rubanda rwose. Nyamara ntega amatwi. Aba nabo bahirwe nzasange batangiye guhimbarirwa iwanjye. Nzabasezerera nta nteguza nta n'imperekeza. Rwose. Biraba ntibibe amaraso. Enda sha, enda tuzanira izindi nzoga ye. Ariko se Fabia, ndakumva nikoye ko ntajyaga mbona unywa inzoga nyinshi gutya. Uyu munsi wabaye iki rwose muvandimwe wanjye? Ndeka sha bayavu. Reka ninywere wenda amasaha arabagenda ngeri wanjye bwije mpita nihina mu buriri. Hanyuma zose zitinya gutaha iwawe hakibona. None se ikibazo ni ikihe ngo numve ko twakibonera umuti Fabia? Iby'iwanjye ni birebire ntiwabyiviramo. Reka taha. Ahubwo ntera akanyabugabo twinywera ubundi dutahe. Naho ubundi ibindi tubyore. Fabia, we kwihata inzoga. Reka ninywere. Mbwira rwose ikintu cyaguteye agahinda kuko nsanzwe meze nk'umuntu utuje kandi ugira umutima ukomeye. Umva rero rwose bayafu, uri nk'umuvandimwe ntacyo naguhisha. Iby'urugo rwanjye bimaze kundenga pe. Nako urwo rurananiye neza neza. Byagenze bite se kandi? Ko nabonaga urugo rwanjye rukomeye, ko twese twari tuzi ko ari urugo rw'icyitegererezo rubasha kwihaza mu bikenerwa bya buri munsi, rutarangwamo umwiryane. Niko Fabia, none wabaye iki gituma uvuga ko rukunaniye koko? Bayavu, ni birebire kandi ni byinshi. Ngwiki? Gusa ikibazo mfite gikomeye ni umugore nishakiye. Sinkubeshye, Nyiramwiza ntashobotse pe, ntashobotse rwose. Ngo twari tumuzi nk'umugore w'umunyabwenge kandi w'umukozera. Ni ukumureba agenda abyihoreresha. Fabia, niko tuvuga ngo ntashobotse koko. Uramenye utaba uri kugendera ku mabwire mugenzi wanjye. Fabia, umva reka nkubwire, ibyo nkubwira n'ibyo nibonera n'amaso yanjye. Reka taha. Ntawangiye mu matwi. Kandi njyewe Fabia uranzi uko nteye, dore ko burya ntanakunda kuboneka muri izi nce. Ndabizi abashoferi ba bisi igihe dutahira. Ubizi bayavu? Ndabizi. Nawe se umugore udashobora kumenya ibibera mu rugo rwe, ntamenye uburere bw'abana be, akaba yicaye azi ngo akorera amafaranga gusa, wumva ari mugore ki koko? Urimo urabyumva? Ndabyumva. Umuntu ukorera akayabo k'amafaranga ariko nta terambere urugo rugeraho, nuko yaya gusa. Urumva? Kugura imyambaro ihenze no gukoresha imisatsi gusa, nta kindi. Ubwo se koko turerekeza barira umbwiza ukuri koko? Ayo mpamvu nkubwira ngo ureke ninywera inzoga n'ubundi ntacyo ndicyo ubwoba rwose. Kandi iyo ngize icyo mvuga ambwira ko yinjiza menshi kundusha, ko ntacyo ngomba kuvuga. Gusa urumva hari ijambo nkegera koko. Uba ntarakuwe. Yewe ndumva byaba ari ikibazo kikomeye. Niba ibyo uvuze ariko bimeze, ni ikibazo gikomeye. Reka nkubwire ngewe Fabien Ndanzi, ibyo nkubwiye niko bimeze rwose, simubeshyera. Nyiramwiza yigize intabwirwa, ako yigize umugabo mu rugo. Njye ntacyo ndicyo. Amaye nka rero. None se nta nshuti cyangwa umubyeyi ukuze wo mu muryango wabwira akagufasha wenda ko byahinduka? Inshuti zose agira se ko mbona ziteye nka we, aho ko ari abari baterereye uwo, ko ari aba kubona gusa bagenda nta kindi. Cyakora hari mukuru uba mu cyari wabo, ngiye kuzamutumaho rebe ko wenda yamwumvira. Uzamuhamagare rwose, umubwire uko ikibazo kimeze, wenda yamuhana. Nicyo ntekereza. Yewe. Ariko rero reka tugire dutahe rwose, ntugire irindi cupa usaba. Warese tukwinywera ariko. Oya. Yewe, reka ninywere urufunga ndushye, n'ubundi ntacyo njya kureba iwanjye kindutira byeri. Ahubwo wa mugari wawe kashizemo. Ahubwo buretse mubwire. Ahubwo buriya njyewe nari mfite igitekerezo kandi binyuranye iminsi rwose nifuzaga no kukikugezaho. Oya kimuhera rwose nguteze amatwi nyewe nta kibazo. Nyine niko Fabia ndakumva. Akufite inzu zirimo ubusa mu gikari. Inzu? Waretse tugafatanya umushinga wo korora inkoko. Niko bayavu. Wabikoreye inyigo se wumva hano byakunda? Mfata twakuramo inyungu zifatika. Cyane rwose. Aha byitondere. Nyine uko nari nabibaze. Icyumba kimwe twagishyiramo inkokokazi zikajya zitera amagi tukayagurisha. Icyo ndacyumva. Ikindi noneho tukagishyiramo amasake tukajya tuyagemurira amahoteli n'utubari bakayokерeza abakiriya babo. Yewe ndumva ari igitekerezo cyiza rwose. Ariko ntibyadusaba igishoro gihanitse kuko bayavu. Oya ntabwo bikanganye. Nyine numvaga twatangira nko kumishwi nka magana ngahe. Imishwi nayo yaduhagarara ibihumbi nyine nka magana gutyo. Hanyuma rero imiti, ibyo kuzigaburira n'ibikoresho byo kuzigabuririraho nabyo ntabwo byarenza magana ngahe. Mbese uruye byose ntabwo nibuka imibare neza, byose hamwe n'utundi nyine twakenerwa ku ruhande twakenerwa ntibyarenze ibihumbi nka 800. 800 nawe ukazana andi nk'ayo ngayo. Urabimbwiye ndabyumva ntacyo. Ubwo nzavugisha nyiramwiza nanyemerera nzakubwira. Akose wowe niko bimeze. Niko Fabia. Imishinga yose ni ngombwa ngo uyibwire umugore wawe abanza kwemerera. Kare nawe ufite ijambo rirerire wowe kabyarawe. None urumva ayo mafaranga ko ntahita nyabonera rimwe. Ntuzi umushahara w'abashoferi se? Naganiriza madamu wanjye nyine yabyemera akanshakira igishoro. Erega umushahara ntiwawugaya biterwa nuko nawe ugaba. Ndumva utorohewe nawe. Rura kutangaye. We konde wambaye neza usohokeye. Ego mana yanjye. Kuzi ko wakubona usoza atakuze yagira ngo ni wowe nyiri urugo. Ego ko. Havese nawe wikamye. Urabona mberewe cyane se koko? Ni ukuri pe. Ye baba we. None se we iyo wayiguze ryari kumbona ari ubwa mbere nyibonye. Iyi nayihashye ubwo mperuka mu isoko we. Erega nanjye gusirimuka byambera ndetse bitabuhemu bwa mabuja. Nanjye mba nicara mu biro cyangwa se ngenda nicaye nk'abandi bose. Aha nyirwa n'ukuri muvandi bijye bikunyura rwose. Nta kundi. Ibyo ni ibyahise ubu ntacyo wabihinduraho. Niba ujya unabirota izo ntuteze kuzazikabya. Hanyuma Rura. Arame. Werekeje he we? Ubu ngiye kuri banki kubitsa nk'abandi bakozi bose. Ngisugira ngo gukina na bitewe no kubura ubwenge sha. Nuko ntagize amahirwe yo kuvukira mu bakire bigererayo. Icyo mukundira rwose ntujya wigavu. None se we ubu ntiwatinze? None se nari kuva hano ntacyo nkoze we. Sinshaka ko mabuja azangaya di. Nabanje gushyira iby'ingenzi ku murongo. Ahubwo nyine ibyo kurya uyu munsi niwe bireba. Kandi ufashe rwose abana ntibaze gusanga bitaratungana. Sinzi igihe ndi bugarukire ariko nizeye ko aho ntaruhambera, sibyo? Ibyo nta kibazo rwose. Ariko rero hari udukoresho nkeneye. Niba bitakwicira imibare wampa nka 5 aho ngaho. Ayo mfite se ko nayatumyeho Karangwa ngo aze kuyareba ko nshaka ko ari imbaho azanshakira mu isoko. Ntiwakwihangana nkazakurebera ninsubira ku isoko n'ubundi ukwezi kugiye kurangira. Ni ukuri singiye kukubeshya birihutirwa. Reba uko ngenza rwose. Okay, ntajya ubwo ndashaka ukundi mbigenza. Urakoze cyane muvandi. Reka nyaruke ngire igihe ngarukira. Na cya gisumizi cya mabuja gisanze ntarakizanira agafu sinagikira. Dore ko iyo kiraye kitakabonye kidasinzira. Rura, ntumbwire ko ari wowe uhora umwana w'abandi urumogi. Ibyo ntubimbwire. Najyaga numva rumunukaho nkabona yitwara ukuntu kudasanzwe, none byose ni wowe ubiri inyuma. Ni koko ko Rura. Ubwo urumva utariguye mu kirira mwana koko. Uzamo hane n'ikinyabupfura gike abafite iyo yarunyweye. Ntubona ko agiye kuzamugaza mushiki we koko? Ndarengana ariko ngiye mwene Kayiranga. Umwana yaje ansaba ubufasha nanjye rero sinari kumwunga kandi byanyifuzaho mbishoboye. Cyane ko n'ubundi nifuza ko nawe yakwangirika ntazagira icyo yigezaho. Yego rero. Wenda nyina yazamenya ko natwe twari abana nk'abandi, kandi ko na nyina wundi abyara umuhungu, urumva? Aha, ariko rero nubwo ntazi neza inzigo ufitiye mabuja, nkeka ko itoroshye pe, kugeza nubwo ushaka kumwangiriza umwana. Uretse nzagutekereza nitonze, gusa nyine Chris nicyo cyambo kizangeza kukwihorera nshaka. Yego baba rero. Ahubwo nawe itegura umfashe, wenda nawe uzace kuri kiriya kizungerezi cyabo ngo ni Dina, sibyo? Ehe, ubu se jyewe nabigenza gute? Tuzabiganaho neza dufite akanya gahagije. Ubu ndihuta, aho reka ngende nawe agira ucane burakeye. Ku kibuga babasuzumye bo kubabona y'intwaro bazifite. Ese ni wowe Mukarugwi? Ni njyewe. Udutekereje ute noneho ra? Yewe nari maze igihe ntagera hano byo ntubeshye, ariko nuko mbazi ko muba mudahari. Andi makuru se ni meza. Bakuzanira agafanta se cyangwa urinywera icyayi? Niba nyihera icyayi ndumva hanakonje. Dena, Dena, ngwino hano nkubwire. Ariko sintinda, ni akantu gato nagira ngo tuvuganeho. Mbwira ngo uteze yombi. Ni ibintu umaze iminsi mbona hano mu rugo rwawe, kandi nkeka ko wowe utabimenya kuko utahaboneka kenshi. None naratekereje nsanga ntakomeza kubyicarana, niyo mpamvu narinje kubikubwira ngo urebe uko wagira icyo ubikoraho bitaragera kure. Gusa nyine ntuze kunyumva nabi, nta kibi ngendereye, ni uko gusa ntifuza ko ikibi cyakugeraho nk'umuturanyi wanjye. Ese mbwira nyine ureke guca hirya no hino. Dina, zanira umushyitsi icyayi. Mbona iby'urugo rwawe byose usa n'uwabyeguriye abakozi, kandi nyamara ntumenye uko babigenza iyo baba bari hano bonyine. Nk'uburere bw'abana bawe ntubukurikirana, kandi ubona bageze mu myaka igoye. Utababaye hafi rero wasanga bafashe inzira igana habi, bikazagorana kubagarura mu murongo. Ufite imirima myiza, ariko mbona umusaruro ubona atari wo wakabaye ukuramo kuko utayikurikirana. Iterambere have garukira aho Mukarugwi, garukira aho. Nari ngize ngo hari n'ikizima kikugenza, none ni ubugambo. Ariko mwagiye mureba ibibareba. Ibyo urugo rwanjye biguhangayikisha, uri mama, uri mabukwe. Niba ntacyo ufite cyo kumbwira jya wigumira iwawe rwose, sinabuza abansura. Nakuhaguruka, haguruka umvira aha, nta yandi mateshwa nkeneye kumva, nta soni. Nyamara sinkubwiye nabi mugenzi wanjye, ni inama nakugira. Gumana inama zawe ntazo nkeneye wa munyeshyari we. Urambwira iby'iterambere ry'urugo rwanjye se kuko wundusha iki? Genda neza kugusaba ntuzampe, urumva ndabikubwiye kandi. Nyamara iyo ntega amatwi nkarangiza ibyo nakubwiraga byari kukugirira akamaro. Umumaro ki? Ariko ubabuze icyo ukora. Niba warangije imirimo iyo ujya mu buriri ukaryamaho kuza kunyangiriza akanya. Ubwo urumva ibigambo byose urimo guburagura aha ngaha, nta soni. Reka nigendere ubwo udashaka kunyumva, nta kibi nyamara nkwifuriza ibizakubaho uzabaga wifashe. Genda cyane ubwo bugambo bwawe. Urumva iterabwoba ufite, ibiki se bizambaho? Nibimbaho ntuzantabare. Ko mbona uburyo uri kwitwara budasanzwe, habaye ikidina. Ni wowe wibwirije koza aya masahani cyangwa ni mama wawe wabigutegetse? Reka ninjye wabyitekereje da. Mama se ugira ngo ari n'uri hano? Yagiye kare. Sinari mbizi. None se we byagenze bite ko utari gusubiramo amasomo cyangwa ngo urebe televiziyo? Nabonye Chris ajyanye na mama, numvira umuntu ari bukiye hano mu nzu, mpitamo kuza ngo tube tugumanye, nuko nawe nasanze wigendeye. Ewe sinari ndi kure, ariko ni wa mukobwa wa hano imbere yarampamagaye ngo umufashe gukamura uburingiti. Egera hino rero dufatanye, hari n'akantu ashaka kukubwira. Yego koko, ngo ni agacyubwo. Ko ndeba bigutunguye se cyane. Erega ubusinyira umwana abaye inkumi. Nibyo? Ahubwo ubu ndajya ngufasha imirimo tunaganire. Nigiyeho byinshi nabonye unasobanutse. Ngo utingize nte? Ntugashinyagure sha. Nsobanuka nte se ntarabashije kwiga. Uzi ubwenge rero. Ahubwo nshaka kunyigisha n'indi mirimo nyine nko guteka, kumesa, gutera ipasi. Rekeraho. Mabuja rero agasanga wunamye mu ibase umese ugira ngo namukira. Yambwiye ko imirimo yanjye ari jye ngomba kuyikora, ntagomba kumuvunishiriza abana. Uranyumva? Ahubwo gira usubire mu nzu hatagira no gusanga aha ngaha akazabimubwira. Singiye kubura akazi kanjye di. Aha, ibya mama nawe wabyishimye. Ubuse nakomeza kwicara gusa. Niba byanze ubwo nzibwira tontora ngo ari bubinyigiye. Gusa nubwo unyurukanye nashakaga no kugushimira nyine waramfashije. Sha ni ukuri warakoze. Kuko ahubwo mama niyongera kumuha amafaranga yo kugura imyenda, nawe nzakugura agakanzu ko kugushimira. Nakoze iki se kandi? Njye ngufasha? Ntabwo nsobanukiwe. Yego nyine waramfashije. Ubushize se bimwe wambwiye sinarikurikije none nkaba narakize. Kagera inkuru rero. Mbwira byagenze bite se? Nyine nabigenje kumwe wambwiye. Hari akana k'agashuti kanjye twiga ku kigo kimwe, ariko ko kiga mu wa gatatu. Niko dukunda kuganira nyine. None ubu sinyiribwa mu nda, yewe na bya nini byongeye kugaruka. Ahubwo sha warakoze kundangira umuti. Yebaba we, ahubwo se Dina, hanyuma se urumva nta cyahindutse mu mubiri wawe Dina? Ubu se umaze igihe kingana icyo utabona nyine nako wumva umeze ute? Nyine hari igihe mba numva mfite isereri cyangwa ibitotsi bya hato na hato. Isereri? Ariko ntibiba bikabije. Ubu se ndakomanga kandi. Reka ndebe wasanga ari mwarimu. Ndumva nifite n'ubutanashaka kwiga. Reka ngende nigwanditse mubwiye ko narwaye nabasha kwiga. Uyu mwana w'abandi ntiyasamye koko? Ko numva yivugisha ngo isereri, ngo ibitotsi. Mana yanjye we. Reka ngire nanjye mpite nshaka ukumva hano. Mabuja azirwarize ngewe ntahari, wenda nawe yabona. Salamu Musa. Mfite ko wishimye cyane sha Chris. Mane wenda kwemerera umuntu w'umugabo cyane. Ahubwo se mane, nta mabure ko nashiriwe. Sha simeruka ku gasantere, ariko n'umushobora kuba mfite udupfunyika nka tubiri gusa. Ariko turahenze two kuko ni karite ya mbere. Acha wana kuri umutima. Amafaranga ni ikibuza hano kwa Fabienne se mane. Nere mbona mucomo yatubutse. Nibyo se? Iyi note se sura y'iryo ukangira mwiza reka. Ntarebere nze nkurebere mane. Nureba se. Urakoze cyane musaza. Wallahi nari nakakaye byadanje. Igihe tugiye kudutsimba se hatagira umuntu tugwaho akadutwara. Humura nta watwinjirira Kenyenge musa. Ubizi hano hari abababiloni bapfa ku isi yitabira mupango. Ahubwo nyine musaza, ndashaka kuzakugurira umucupa ngushimira kuko wamfashije kuba umugabo. Wabaye umugabo rero? Cyane rwose, ubu ngubu iyo ndi mu bandi bajama ntawumenyera kuko narakamira. Ibyuki ndabyegereza nkabikaraga kuri stage, niyo maze gufata ku muti imeze neza. Ninyabya geto z'amashubi nkakora kasi kose nshinzwe. Ubu ntawakongera kunyita cy'abakobwa. Ahubwo mu minsi iri imbere ndaba ndi umuzibuzi wa danje. Yewe, ibyo bigo byose ari ibyawe. Kuko n'ubu usigaye uri umuntu w'umugabo kabisa. Komereza ahubwo. Nta mpamvu yo kuba ikigwari kandi uturuka mu muryango wifite. Ariko nyine man, ku masomo nsigaye ndaburiza bikaze. Hari ubwo mwarimu nyine yinjira ndihoro cyangwa nasohotse nagiye gushakaho n'itsimba ngo mfate kuri boro. Nyine ubwo urumva ibyo avuze sinashona. Ahubwo nyine viye noneho sinzamukira wallahi. Ndumva nta cyizere cyo gutsinda ikizamini cya leta mfite kabisa. Apo, burya nturakura wambeshyaga. Ibyo gutsindwa se ko nabitinya nkanjye uvuga mu batindi. We konye bafite ubushobozi bwo kukwishyurira ikigo cyose washaka cyangwa niyo utakomeza kwiga utantabwo wabura imibereho guhangayikishijwe n'ikikoko. Ariko uzi ko aribyo mani, nta mpamvu yo guhora kuri stage. Nzajya nkora ibyo nshoboye ubwo ikizaba nzacyakira nta kundi. Nyindi si wazashaka uko nshobora mera amahombi menshi nkicira ishema. Ariko urazi nungutse inama itari agakecuru. Nibanza naho byinshi nzabibeta nigendere abantu ntawe life itaba. Ni nk'uko kabisa, ntukemere ko bagubyinagaza uri umuntu w'umugabo, ubu nawe wakwibeshaho. Reka ahubwo renge mu kazi turi kumwe turaza kuvugana, sibyo? Sawa wanjye. Mama wisizeho amavuta ko numva ari guhumura nabi. Ejya hirya rwose umwuka wawe uranyishe. Ugize uti iki muko? Ko ntigeze mpindura amavuta se mbere hose ko ataguhumuriraga nabi. Ubu none ufashwe n'ibiki? Imyitwarire usigaranye iri kunshisha Dina. Icyo kirutse uramukanye se cyo. Simbizi mama, reka nyine kwiryamira ndumva mfite isereri. Garuka hano vuba se. Ngo ufite isereri? Urarwaye se? Ubundi sura ryamutariye kandi ubona byatunganye. Reka nta gitoki nshaka. Ego mana, komera uko warakundaga igitoki se ni impamvu ki utagishaka? Ariko ubwo ntutwite muko? Ubwo ntutwite? Simbizi mama, ndumva nyine nazi uko meze. Ariko aka nakumiro rwose. Ubu koko wabuze iki hano cyatumye wishora mu ngeso mbi koko ukiri umwana? Urabona utansebeje? Ariko windenganya mama, njye nakurikije inama Nyiramana yangiriye. Ngo Nyiramana? Uravuga ka gakobwa k'akagoryi kabaga ahangaha se? Niko si ngo yakugiriye inama ki? Ubundi se wamugishaga inama njye sinari mpari. Ko nakwegeraga nshaka kugira icyo nkubaze se ukanyirukana ngo kwirebera filime singusakurize, ubundi ukambwira ngo urananiwe, nari kubigenza gute? None yakubwiye ko wabigenza gute? Nyine nabonaga umubiri wanjye uri guhinduka nkabona nazi ibiri kumbaho, bintera ubwoba. Namubajije ibyo ari byo rero ambwira ko ari uburwayi, ko umuntu abukiriye abonanye n'umugabo cyangwa umusore. Muranyumvira iyo njiji ngo uranshikira umwana di? None kamaze kubona kakuroshye mu ngenga gahita kansezera igitaraganya ko gatsindwa. Mbega umukobwa w'umugome we, arabeshya ariko agenge. Ariko nyine ubanza atarambeshye cyane, none se ko bitongeye kumbaho ubwo urumva? Ceceka mu maso wagashwi we. Sike ubu kuko ibi bintu ndagifata mone koko. Unkorera isoni gusa nta kindi. Ni wowe wabiteye mama, iyo mu mwanya nkakubaza ukampa ibisobanuro bikwiye simba naraguye mu mutego nk'uyu. Ni wowe nyirabayazana y'ibyambayeho byose, uri umubyeyi mubi ndakwanga. Genda wagashwi we. Karame. Amakuru ki se sha mwana yiyo mu mujyi? Ni meza. Ariko ndengeza nkana pe, biragaragara rwose ko ari meza. Amezi abiri ashize mpavuye ndabona warabyibushye. Yewe, reka ibyo kwa nyirabihoye noneho byaradugereye. Nabonye na wa mukobwa wasigaye yireba aciragura, ubundi ikimuhumure cyose agahita aruka, mbese ntiwareba. Ibyo byo nari mbizi. Gute se? Ubwo twaherukaga kuganira nkiriyo, narabiketse ko yaba yarasamye. Nicyo cyatumye mpita nsezera kugira ngo mawuje atazamvumbura nyine. Sha ejo bundi numvise Dina abwira nyina ukuntu ngo wamushutse, numva ndumiwe. Wese mawuje amupfa iki? Uzi ko uturushye we? Umva sha, umwanzi wawe ni wo mwanzi wanjye. Nyuma rero kumenya uburyo yaguhemukiye, sinari kwicara gusa, nagombaga gushaka uburyo nagufasha kumwihumuraho. Birumvikana. Ubwo rero nabonye uwo mukobwa waje kungisha inama, mbona ko ari amahirwe anyizaniye kandi ko ntagomba kuyapfusha ubusa. None rero nakoze iyo bwabaga, none ndumva umuti warakoze. Kabisa rwose uri umuntu w'umugabo. Ariko disi ndumva mfite amatsiko yo kumubona yamanjiriwe. Nawe yabuze uko yifata na ya myiryo ye. Ubuse yihenuraga kuri marume atazi ko nyina wundi abyara umuhungu. Ayinya. Mureke nawe azabona di. Nakunda akeka yaratangiye gusogongera ku ngaruka z'ubuhemu bwe. Ibyo? Ahubwo nanjye reka ngire nshaka ko navayo batarantahura. Ubu siri mu duki hano. Ntubizi se ko ntayinjiji? Ntabwo nicaye ubusa. Ubu natangiye kwiga imyuga nk'uko twabisezeranye. Ahubwo nawe yanzu yawe nabonye yaruzuye we. Ahubwo se Karangwa ari hehe? Ko nanamugoye ko nza tukajyana hirya ahangaha, ko ejo nzahita nsubira mu kazi. Ntarikure ariko mu kanya yahoze aha. Ushobora gusanga yerekeje uw'amahoro kuko niwe bari bari kumwaho mu nzu. Ariko uriya nawe ibye n'uw'amahoro ntibizoroha rwose. Yewe ngo nuko yanga kugutanga da, naho ubundi rwose baravanye ikibazo mu nzira. Ahubwo nyine ntawe ureba uko wakwigenza ureke gukomeza gutambamira murumuna wawe. Yewe byari byo nyine, ariko reka mbanze ndangize ibyo natangiye. Sinatekana ngo ntimaze ntarabona nyirabihehuriye yarira yo kwarika nkayo yandijire sha. Ibyo nimbigeraho nanjye nibwo nzitekerezaho, ubu ndacyahuze. Imana ishimuje nagushakaga cyane. Ahubwo nari ndi hafi kuza kukureba. Nta mahoro se? Yewe amahoro yo ntayo rwose. Ubu ko ndeba ukuntu nashobewe. Reka nicare maze umbwire. Banza ukinge urwo rugi hatagira undi utwumva. Ariko rero nubwo mbona usa n'uhangayitse, nanjye hari impamvu itumye nza kukureba kandi ikomeye. Nari nkuzaniye twa dufaranga twari twasigaye, kandi rwose warakoze cyane. Ariko nyine nagira ngo nanakubwire witonde rwose, witondere aho utuye, bashobora kuba bagufitiye ishyari cyane. Kuki uvuze gutyo? Yewe amagambo baba bavuga arabigaragaza ko batakwishimiye pe. Reba nk'uriya mugore ngo ni Mukarugwiza, we rwose abonye nuko kwikiza ntiyazuyaza. Nkurikijwe namwumvise. Ariko se noneho ibyo ngibyo uvuga wabikuye hehe? Dore ejo bundi nageze nyankubitana nawe mu nzira nigendera, aba arantangiriye. Aratangira ngo nzaguhane ngo kuko abona utitwara neza, ngo nibita ku rugo rwawe, ngo uburere bw'abana ubuharira abakozi, ibintu byinshi n'andi magambo menshi cyane agaragaza ko kwanga. Ato niba ari uwo ndamumenyereye kuko nanjye yanteye iwanjye mu rugo akaza kumbwira amahomvu. Ati iki? Icyakora noneho amenye ibyambayeho sinamukira. Isi yaba imbonye pe. Ni ibiki byakubayeho se? Sha Mukamure, umukobwa wanjye aratwite. Tugatsinzwe n'Imana. Ubu nayo uko mbyifatamo. Oh yesa. Kandi Fabian nawe rwose abambwira ngo sinita ku burere bw'abana. Ubu noneho namenye iby'umukobwa we sinzi icyo mubeshya. Bikira Mariya nyiri mu wewe. Ceceka ishyano ryangwiriye. Ibyo noneho byaje bite mu gacwa? Umwana w'imyaka 14 ngo aratwite. Yihorere. Nyiramwiza. Gira vuba bikiri mu maguru mashya kuko bimenyekanye byaba ari ikibazo gikomeye cyane. None se ubwo urambwira ngo mbigire nde? Umva mbese ubupfu bwe. Ubwo se numva icyo nshaka kuvuga? Umva. Shaka uko yava mu bitaramenyekana. Ayiwe, ute gukuramo inda Mukamuri? None ubwo umwana wanjye nta ngaruka byamugiraho? Ingaruka kizi? Ngaho noneho utegereza Rwanda rwose rubimenye, isi kote n'umugabo wawe byumve maze usenye. Oya nanone sinshaka ko bigeraho. Hitamo rero igikwiye. Yewe, ubu rero ubwo ndeba ubusinzi nuko bikorwa. Nta n'umuganga tuziranye cyane wenda ngo mwiyambaze. Mfasha rero n'iki inshuti ziberaho. Ndagufasha humura. Umwana ejo uzamunzanire, nzakwereka uko tuzabigenza. Niko bayobo ababenzi nabo rero barenga bazadukuramo amafaranga. Soma ariko soma. Niko se Fabia, ndakumva rwose. Ni amahoro ko ntari nguherutse se? Yewe sinkubeshya, amahoro yo ntayo rwose pe. Maze iminsi intwari zijya mu ntara rimwe na rimwe nkararayo. Urumva rero ko ntawe wari kumbona. Ihangane rwose ndumva warahuritse ariko nta kazi. Oya ndagakora gusa nanjye nubwo nkubwira ko ntaguherutse nanjye nsa n'utabinoda. Wabagahize kandi hari ikibanza tumaze iminsi dukoreraho kiri kure, atahaga nka rimwe mu cyumweru. Ndabyumva yewe, nawe ntuboneka koko. Hanyuma se ndakumva andi makuru. Amakuru se dutegereje kumpa igisubizo kuri cya gitekerezo cyanjye nuko ndaheba. Kimwe cyo korora inkoko nurabivuganaho na madamu wawe. Rero bayavuye sinkubeshye, sinzi rwose uko byandenzeho. Ahari nuko tutanaherukanaga, ariko nyine Nyiramwiza yarabyanze da. Yarabyanze rwose, yarashwishwirije burundu ngo ntabwo yakira umwanda w'izo nkoko, ngo ntiyajya abona umwanya wo kwirirwa arwana n'imishwi. Mbese nagerageje no kumubwira ko ubwo afite akazi kenshi njye nzajya nikurikirana iby'aya matungo ayo ngayo nyine twenda agakurura, ariko aransembera burundu ngo nta mafaranga yampa. Uranyumvira? Numva bitoroshye. Yewe jya gusa nanjye nabonye utanshubije numva ko byanze mpitamo gushaka uburyo nabikora njyenyine. Burya njye ntabwo njya mpfa kurambika umushizi n'uyu uyasa. Ubu rero ndi gushaka uburyo nazubaka akazu gato mu gikari, nkazana imishwi mike nkabanza nkagerageza, nabona bigenze neza nkabona kujya nabikora mu buryo bwagutse. Nibyo ubundi madamu wanjye bari mu rugo azajya bikurikirana. Hanyuma se wawe nibura yisubiyeho? Oye urasetsa rwose, yisubiraho byahe byokajya. Nari nzi ko uwo mushinga nukunda nzava mu bushoferi nkawukurikirana nyine, kuko inkoko zari kuba ziri mu rugo iwanjye nkabona uko nkurikirana n'abana banjye, ariko niyo maherezo nzakavaho. Urumva nzakavaho rwose bayavu. Ukavaho uwande? Uriya mugore avuga ko aba afite akazi kenshi, none yugira agashye ngiye guhugukira uburere bw'abana banjye, nyemenye n'ibibera mu rugo rwanjye, naho ubundi mbona naba ndi kubara nabi. Sikubeshye pe, abana ntibabura nyina ngo nanjye se ubabyara bambure. Ubwo numva bazakora bameze bate koko batarigeze urukundo rwa kibyeyi? Uwo mwanzuro rero Kereka ufashe ufite ikintu ukora. None nabigenza neza pe. None nabikora iki kintu rwose? Ubundi uburere bw'abana bureba ababyeyi bombi. Ibyo urakizi. Iyo umwe atabashije kuboneka kubera imirimo myinshi cyangwa akabakora ataba mu rugo, afite umwanya cyangwa uri kumwe n'abo bana agerageza kuziba icyo cyuho kugira ngo abana nyine batumva ko batereranywe. Ariko se nanone uretse akazi, umugore wajya umusabiriza rimwe na rimwe abana bakicwa n'inzara, ubwo byo byacamo se? Bayavu si umubeshyi, icyo uvuze nanjye narwanye n'umutima nkibazaho nkiburira igisubizo. Shaka akazi kegereye. Ariko nanone ndabona nta kundi bikwiye kumera. Reka maremere icupa ntahe nsanga abana, ubu nzatekereza ku byo umbwiye ndebe umwanzuro ugomba gufata. Injira. Wiriwe nyiramwiye. Hiriwe wodi. Nkubonye nagushakaga wa mugome we. Mvare nakugize nese kandi kunyuka inabi kandi nzi ko tudaherukana. Twari kubonana dute se nyine ko wamaze kumpemukira ugahita uncikaho? Ntacyo ariko gashyigira gushyiguye. Urashyize ungarutse mu maso. Ese noneho wabaye iki? Ubwo ntiwabuze uwakunteranyijeho dore ko wumva amabwire kubi. Oya ntawakunteranyijeho mukamuri. Ntawakunteranyijeho. Noneho se ni iki? Ubwo kurabona ibyo wankoreye bikwiriye. Nawe nafataga nk'umuvandimwe wanjye. Utinya ukunyangiriza umwana kuriya koko. Kugeza n'ubu sindasobanukiwe icyo ushaka kuvuga pe. Umwana we namugize nte. Have sigaho kwigiza nkana muko have. We nkoherereza umwana ngo mfashe nurangiza. Wanyohereje umwana ngo mukuremo inda. Ndabikora. Uranshinja iki? None se ko nari nkubwiye ngo umuvanemo urusoro? Nigeze nkubwira ko nshaka ko mukuramo nyababyeyi. Kuki wa mugome we? Ugeze ngo iki nyiramwe? None se kivuga rwose ntabwo ibyo wakoze wabikoze nabi. Nyababyeyi y'umwana wanjye irangirika bikomeye, nuko mujyanye kwa muganga basanga nta kindi bakora bahitamo kuyimukuramo. Ubwo ko nta kuzukuru umutezeho. Ayiwe ihangane nukuri. Ceceka se wa mugome we mubi. Ubu se kunyihanganisha urumva byasa nibyo wangije. Ariko urabizi nyiramwe, ntukomeze kuntuka. Urabizi sinize kubyaza nanjye ngo kubyaza nakoze ibyo nshoboye. Niba harabaye impanuka rero ntukwiye kubimpora, sinabishakaga rero. Shinguka hose nyine kagiye gakora ibyo kazi se ntaruko gase. Utantuka nyiramwe, utantuka rwose. Urumva byose ni amakosa yawe. Iyo uza kureba umukobwa wawe neza ntabwo yari gutwara iyo nda, n'ibyo bibazo byose ntibiba byarabaye. Umva mbese ngo karanyishima hejuru nyuma yo kumemukira. Sha ntacyo nawe sinzabura aho ngufatira. Umfata se unkoresha iki? Cyangwa ubundi wowe uriya wawe azatinda kwitwara. Kutaba wamuhaye ibigezweho nk'iby'abandi bana burungano rwese hazabura ababimuha bakamurabura. Umvikane utantegera umwana iminsi. Wowe se kutunza ibya mirenge wowe yayitwaye yabuze iki? Yabuze ikira? Ahubwo yari yaranatinze kuyitwara kutamwita hose ngo bamuguriye dukina na filime da. Sohokera mu biro mukamuri, sohokera mu biro. Genda urampemukiye ariko nawe ntuzabura undi uguhemukira. Umva di wibuke ko ntawe usekana umukora ahetse umukobwa. Urabyumva? Ntago nshaka kwihisha cyane ngo ndeke kukwereka imyitwarire yanjye, ntago ari ibintu byatanje ikinyarwanda cyanjye. Yes umuhanzi twungutse ndabona ko muziki rero utoroshye pe. Ndeka shumi ngo ngira ngo ndebe ko nakwibagirwa imikasire y'isi y'ingoma to. Ariko ntugatere Imana agahinda wa mwana we. Ubugome bw'isi ubusite kandi ukiri mutoya ukaba utarahemukirwa, ndetse n'Imana ikaba yaraguhaye kuvukira mu rugo rwifite nk'urw'iwanyu. Wabuze iki koko? Wapi Imana naraburije gusa ubwo nkubonye wenda uramfasha tu. Ngo ameze bite se? Man, hari inkangu yanyiziritseho yanteshije umutwe, mbese ubu sinzi ukuntu ndi buyiyobe man. Ese ni ibyo hato? Hako nta kabazo toto. Ujye umuca amazi man, azagera aho abone ko utamwitayeho arekera kukwihambiraho. Urumva? Ntabwo byoroshye nk'uko bitekereza nige, wallahi ngenda sumbirijwe. None se ngo bikomeye bite man? Mbwira neza numva. Ariko se man ubwo we ntushona kweli? Nyine n'akana najyaga mbeshya ko nkakunda nyine twajyaga tuganira ukuntu kwaje. None karambwiye ngo nagateye inda. Ubu rero byancanze. Ubu wateye inda? Kurangaho mwana uri umuntu w'umugabo ntureba asa nk'ubwo. Ariko se mama. Karya ibijumba. Hava ariko sinkarire ngo nawe ndirimbire neza. Usa urabona isi utambonye mana. Ntugatinye ubusa ariko. Icyemeza ko sinda ari iyawe ni ikihe? Uwo mukobwa uzamukuzeho azajye gushaka uwayimuteye. Hoya mani, sinamwihakana kuko ni njye wa mbere, niba atari nanjye njyenyine umuzi. Umva mwana, uri muto nturakora wenda ngo uzamugira umugore, urumva? Nta n'akazi ufite ngo uzajya umuhendeza ya buri kwezi, urumva? Inama nakugira rero ni ebyiri, ugomba guhitamo imwe ikunogeye. Iya mbere uzamwihakane yirwarize, urumva? Iya kabiri uzashake amafaranga umuhaye ajye kuyikuramo. Ubwo kuyikuramo ntibyansaba menshi mani, ntayakoreye koko. Ibifaranga byose wambwiye biba biri mu kabati k'igitanda cy'iwanyu se, urumva wabura amafaranga gute? Uzatereho make ntawe uzabimenya. Nkunda ko ikibazo cyose uba ugifitiye igisubizo. Shamani urarenze. Urarenze mwana, reka rero ngufata nka murumuna wanjye. Niyo mpamvu ngomba kukwitaho nkakugira inama nyinshi. Nyiramwi, inzira igera hano yeretswe nande di? Nsanzwe nyiza ariko ahubwo nyine nuko tambuka wicare. Murakoze. Ntakubeshya urantunguye rwose. Ni amahoro se ko utari usanzwe unsura? Nanjye kuva wambwira ko utankeneye mu rugo rwawe nahisemo guhina akarenge da. Yewe nukumbabarira ni ukuri, kutabasura si urwango ahubwo ni ukubura akanya kubera akazi. Naho cyagiye nuko nari niriwe nabi nyine, abakozi bari bantesheje umutwe, basanze ntameze neza cyane. Ese none se ibibazo byo mu kazi ubizana mu rugo gute? Ndabyumva ubwo n'abana na se uwo munsi nta n'uwo wabwiye mwiriwe. Abakozi b'ubwo warabakasuye amara. Oya da, burya nyuma nagiye ntekereza kuza kugusaba imbabazi ariko nkumva utari buzime. Gusa umutima wakomezaga unyereka ko ndi mu makosa. Niko kwiyemeza rero kuza. Umbabarire rwose mugenzi wanjye, sinakwitwayeho neza kandi wari uje unsanga uzanywe n'ineza. Ariko niki cyakubayeho cyatumye uca bugufi gutyo nyiramwe? Njye n'ubu sindabyiyumvisha rwose. Wowe nyiramwiza nzi gusaba imbabazi? Ha nyine mu by'ukuri nakurebye mbese nyine. Kuvuga urya indimi se bigenze biti? Uyu mubyeyi w'abandi namenya afashwe n'ibiki mwuka byaramo. Nyine ndabizi mu minsi ishize nakwitwayeho nabi, nkubwira nabi ndetse rwose nkwirukana iwanjye, kandi nyamara ibyo wambwiraga naje gusanga byari ukuri. N'impungenge zawe zari zifite ishingiro. Ubwo ntihabuze n'undi ubikubwira ko atari njye njyenyine wabibonaga se. Imana ishimwe niba waragenzuye nawe ukibonera ko ntakubeshyaga. Yewe nabonye n'ibirenze ibyo wambwiraga. Ndicuza impamvu ntaguteze amatwi cya gihe. Wenda mba narakumiriye amahano ataraba, none ubu amazi yamaze kurenga inkombe nyabo. Niko se ibyo ni ibiki noneho ko numva nk'uyu mutima? Utamahano yaraguye, amazi yarenze inkombe, byagenze bite? Yewe nakumira rwose ibyambayeho ntibikabe kuba nkunda. Ariko se ni ibiki kutambwira? Banza umbwire niba wambabariye. Nakubabariye nyiramwe, nta kibazo rwose. Ngaho mbwira ikikugenza kuko imbabazi zo ndabibona ko ari urwitwazo. Nyine hari ubufasha buto nashakaga kugusaba. Ubufasha? Gusa ni ubufasha cyo nkeneye ihora. Ngaho mbwira numve niba nabishobora. Nta kigoye kirimo rwose. Nyine hari ikibazo cyavutse iwanjye. None umukobwa wanjye Dina yarandakariye cyane. Ubu ntashobora no kumvugisha. None rwose umfashe urebe uko wamwurura. Mbese ukamwumvisha ko nta mutima mubi umufitiye, ko ibyabaye byose byari impanuka. Mfasha rwose umwana wanjye angarurira agatima. Ndabizi wowe arakumva kuko aragukunda cyane. Ndakeka hari kubanza ukansobanurira uko ikibazo giteye nyine, nkazabona aho mpera nganiriza Dina. Ndabikubwira ntacyo nguhisha. Gusa nyine umbabarire kuko nakoze amafuta akomeye, ariko nanjye ntiyari iki. Nari nsumbirijwe. Ese ko Urebe utanywa sharura ngo rwose uyimare bakongera indi. Ariko rwose n'ubu sinumva impamvu yewe njye Rurangwa kwicarana na bosi mu kabari tugasangira inzoga. Kandi urumva ari igitangaza se? Igitangaza pe. Oya sha. Reka iyo umenya ko ndi umukoresha mwiza. Ariko uyu bosi nta kibazo rwose unywe. Urumva? Se murabifata gute koko? Umaze rega igihe kinini wanjye kandi ukora akazi neza. Ubu rero sinkigufata nk'umukozi. Nibyo se? Ahubwo buri uri nk'umuhungu wanjye. Nibyo? Urumva? Niyo mpamvu ngomba kukugurira rero ukanywa rwose. Wisanzure rwose nta kibazo. Mukanyerega barazana n'akaburushete dusangire. Nibyo? Ntunyishishe rwose. Yewe ntibisanzwe rwose. Ndumva nsa nk'uri mu nzozi. Umva rero reka nkubwire. Urumva shaka do. Ndakumva boss. Njye buriya nkunda umugabo ntacyo amaye. Nawe rwose burya ndakwemera. Buriya se uranyemera boss? Umukozi mwiza uriya mbona witwara nk'umuntu w'umugabo. Nibyo se? Uri nka kiriya kigoryi cyanjye ngo ni Chris. Kwiga byarakinaniye nicyo gifunga ishuri kandi kitaba cyaburaye cyangwa ngo kibwirirwe nta nicyo kiba cyabuze mu rugo wese nubizi. Ntumuvuge nabi buriya rwose ni mu muganiza azisubiraho ajye yiga neza bitsinde. Ese bundi shaka kutanywa sha inywa ndega bakuzanire ndagira ngo zidashira vuba. Oyanywa ahombya boss amafaranga jewe rwose nta kibazo. Reka nongere hamwe noneho banyongere. Naho rero buriya kuri buriya muhungu wanjye ubona atitwara nk'ikirara wowe iyo umwitegereje. Singana nawe kenshi ariko hari amagambo avuga nkagira ngo yasaze cyangwa yasinze. Oya patro rwose ntabwo Chris yasinda kuko njye sindamubona nk'inzoga rwose. Ahubwo ni nk'ibyo mva n'abana bigana cyangwa bagendana nabo akaba yabivuga. Reka rero noneho wenda ndabona kunywa byakunaniye. Ariko ndanywa rwose n'inywere nishirira inyota. Bose murabona nanywa koko? Oya ahubwo ndabona kanashizemo. Enda sha enda zana izindi nzoga hano sha. Zana rwose tuzanire. Niko Rura. Nanjye gashizemo ntibanyongere nywa ushira inyota ntugire ikibazo. Nge nakubwiye ngo Fabiani amafaranga wanjye si ikibuze. Wowe nywa rero ushira inyota. Gutamira rwose ushira inyota. Ariko patro uziko Chris ari Babylon koko? Ni idage pe. Umuginga aratinyuka akakubwira ibigambo byose abanye. Hakuze ko ntazongera kumuzanira agatabi ko ku mugongo we ngo ntamane. Ubwo ariko gatuma atayanja. Nanyweye ntasinze rwose ibibazo ntitubihuje. Jewe Rurangwa ariko ntabwo mwandenganye. Inywa ariko wowe ushira inyota. Ndanywa bose. Njye urwo ruginga rw'umbogi sindanywa. Yawe senywa n'itaba ahubwo nyine barantuma nanjye nkabatumikira. Jibo kumbe sarare ndi makeya navanze bye narikeje mfite umujinya. Nanyweye reka nkubwire Sharura. None se reka nkubaze. Ndakumva rwose. Iyo bagutumye uhahira he? Ese ubundi amafaranga Chris yakurahe? Nyibwirira rata. Nanyweye nasinze. Oya baguye n'izindi wowe wewe. Ntumenesha amabanga musaza. Oya se kandi ntabwo ari gukumenesha amabanga. Icyakora nguriye iyi nzoga nakubwira ariko umbabarire ntuzamubwira ko nabikubwiye musaza. Oya rero umfasha. Wazatuma atongera kumpyetesha. Wowe ntugire ikibazo. Inzoga zirahari. Ndakugurira rwose unywe ushira inyota. Ahubwo ze reka noneho baguhindurire. Bakuzanire akandi karikeri se ako ngako unywa ukaretse. Niba biguhe rwose nta kibazo. Uyu munsi ndashaka kunezerwa. Urumva? Bose ibibazo ntitubihuje. Nta kibazo. Warahura akazi musaza. Keza ugira ngo ndorohe. Erega uri umukire. Buriya mu kabati k'igitanda cyawe haba harimo urufito rwose rutobotse. Niyo mpamvu Chris afataho ntimushane. Banyongoje ngo ninywe kamwe kandi nzi ko rimwe ryishe umugabo. Ikibi cyabo ntibanywa rimwe. Bafatiyeho nanjye ndi umuhanzi bosi uzangurira gitari. Ese sha, ese nuko byifashe? Noneho umva sha, tuza ariko ndakumva musaza. Ugera wowe usomeho ucurure rwose, bazane n'izindi fagitire se kari iyanjye, fagitire ni iyanjye rwose. Nanyweye ntasinze. Nta makuru se? Ni meza mare. None se kutari uherutse gusura marene wawe? Ntuzi se ko nari ndi mu bizami. Nabaga ku ishuri nkiyuhagira ngahita njya mu nzu gusubiramo amasomo. Yewe no muri weekend papa ntiyemeraga ko njya hano hanze. Kamontana azanye igihembwe gishize ntiyamushimishije. Iki gihembwe ashaka ko nzaza muri 5 ba mbere. Wumva se? Maze niwe usigaye umfasha gusubiramo amasomo. Nawe ararirara akaryama nka saa 5 z'ijoro. Yewe ndumva yaragufatiye ibyemezo bikaze rwose. Urabivuga se urabizi? Ubu sinyireba filime ntiyatuma hagira n'icyo bantuma wenda kuri botike. Kugira ngo nyine uzatsinde. Ngo nashaka ikintu icyo ari cyo cyose cyandangaza. Ni ukwiga nta guhumeka. Ubu kuba mbashije gutarabuka nuko ibizamini byarangiye. Ariko Fabienne ni umubyeyi mwiza rwose. Ni ngombwa gukurikirana umwana akamurinda kurangara. N'ubundi papa twitaho si nka mama. Wubona ibyacu bitamufasheho. Ataha yigira muri filime. Niyo atagiye ku kazi niyirirwa mu rugo. Aba yagiye he? Aba yagiye kwisukisha. Ubundi yagiye gusura abagore b'inshuti ze. Iziko kuva tukiri bato nigeze mbona mu maduca inzara cyangwa twoze mu matwi. Byose twabikorerwaga n'umukozi wo mu rugo. Niwe wamenyaga ko imyenda yacu imeshe cyangwa iteye ipasi, akabitera n'ibipesi ku mashati igihe byacitseho. Mama wagira ngo ntituri abana be rwose. Oya ntukavuge gutyo Dina. Mama wanyu nawe arabakunda, nuko aba yagiye ku kazi agataha ananiwe, kandi abazi ko umukozi wanyu yabakoreye iby'ingenzi byose. Ubu ndetse mumaze no kuba bakuru byinshi muzajya mubyikorera. Wowe buri gihe uvugira mama, kandi urabizi neza ko ari umunyamafuti. Buriya cyagenewe narasinye ko nazongera no kumuvugisha, ndetse nashakaga no kumuteza papa. Nubwo papa atagira amahane, ariko iyo mubwira uko byagenze yari kumukubita cyangwa kumwirukana bikarangira. Ariko nawe ubika inzika. N'ubu uracyatekereza kuri ibyo byarangiye? Sinakubwiye ko mama watakwanga, kandi kumuteje papa wagatuma bashwana nawe byakugiraho ingaruka. Ko ari wambeshye se ko wamubabariye, kuki ukivuga ngo ntakwitaho? Naramubabariye yego, ariko n'ubundi mbona atarahindutse pe. Kuki bigarukaho se? Nta mwanya duhange na Peace, ntatuganiriza, ntacyo twamubaza ku byo tuba tudasobanukiwe ngo akitubwire. Njye nayobewe rwose uko ateye, ariko rero na papa mbona nta mwanya amuhada. Ntukajye uvuga ibyo utazi Dina. Ubwo uvuga gute ko mama wawe adaha papa wawe umwanya? Ntuzongere kubivuga hatazagira n'undi ukumva. Urumva Dina? Nyamara ibyo mvuga ndabizi. Sindabona na rimwe yamutekeye cyangwa nibura ngo amuterere ipasi. Byose bikorwa n'umukozi w'umuhungu. Iyo nta mukozi dufite, mama ashaka umuntu ahemba ku munsi, akaza akamesa, agakoropa, agatera n'ipasi. None se Dina ntaba yamwishyuye nyine? Uzi ko n'amazi yo gukaraba atajya yamushyuhiriza. Umukozi niwe uyashyushya akanajyana mu rwiyuhagiriro. Niba ari ubunebwe, niba ari ugukira simbizi. Mama iyo atari muri filime aba ari kuri chat. Njye narumiwe pe. Ariko uritegereza wa mukobwa we. Ubwo ibyo byose wafashe igihe kingana iki cyo kubireba? Gusa nyine ntukabitindeho, sibyo Dina? Umuntu wese agira uko abaho. Niba ubona ko mama wateye atari byiza, wowe ntuzamwigane, sibyo mwana we? Yewe aho kuba umugore umeze nka mama, nakubera umubikira. Uko njye ntibanyemera gukorana n'ababyeyi nyigira, nakomeza nkibera umukobwa bikagira inzira. Oshe nawe ntukavuge nabi. None se ndabeshya? Kubyara abana zawe se byo bimaze iki? Uzi ko njye nifuza n'iminota 10 yo kwicarana mama ngo tuganire nkayibura. 10? Yewe ahubwo njye nzajya nza twiganirire. Wenda ubwo wowe nta kazi kenshi ugira nka mama, nzajya nza unega amatwi namfashe gusobanukirwa ibyo mba nasobanukiwe. Uzajya uza rwose. Nyagasani mbabarire. Ese papa Kiri, Uyu munsi nujya ku kazi ko watinze kubyuka? Nishaka sinkajyaho, ubundi se si ukuvunikira ubusa? Uvunikira ubusa se kuko habaye iki? Byo kujya ku kazi uvana ubunebwe aho ngaho. Nubwo ubushoferi bwinjiza make, ariko ntacyo nawe wayazana. Kandi narabivuze ko inzoga ugunda zizagukoraho. Waraye wanyoye wasinze, none no kweguka byakunaniye. Nyise umusinzi. None ko ndeba utangiye gushaka gusiba akazi se, umunsi bakakwirukanyeho uzajya unywera yo ukuye hehe? Uramenye utazantegera izo ntoki zawe. Nta mafaranga yo kunywera nzajya nguha. Maze agasuzuguro ugira niko kagukururira ibibazo iteka. Iri rirundeke. Njye se mfite ibihe bibazo kuzi uko wikura mu isoni. Hanyuma se we ntujya ku kazi? Nako uri kizigenza maye. Unasibye nta wagukurikirana. Njye sinjya nica akazi nkana ariko. Impamvu uyu munsi ntari bukajyeho nuko nta muntu mfite wo gusigara ku rugo. Rurangwa yazindutse yigendera. Rurangwa yazindutse yigendera. Ese kuki abakozi bawe bose bagenda bagutunguye? Nyiramana nawe si uko yagiye? Nyine baba bahaza ifiriti n'inyama. None se wabuze umwana utabyaye kugenda yabishatse? Ariko ubwo ubuvuzi icyo wabanje gutekereza. Nakubwo nta ruswa baguhaye, nta kibazo kugenda ko kwagutera kuko nta ngaro. Nabayiguhaye bose ntimwarambanye. Ngo ruswa? Ibya ruswa bizanye ute papa Kiriya? Ko wikanze. Ni bande se bampaye ruswa ntiturambane? Ubundi se ngewe ukunzi ndya ruswa? Niko nkubaze, amafaranga muzehe Nkuranga yaguhaye mu myaka 13 ishize se ntiyari ruswa? Ngo nde? Ibyo uvuga ni ibiki papa Kiriya? Ntago wumvishe si ibyo nkubwiye. Sigaho kujijisha se byose nabimenye. Urumva? Ubu se wiyibagije ko buri mubyeyi yagombaga kuguha 30,000 kugira ngo umwana we ajye ku rutonde rw'abishyurirwa amafaranga y'ishuri n'umushinga? Ndacyakubaza, wiyibagije se ko hari n'abayaguhaye ntubakorere ibyo mwavuganye? Ko ndeba utunguye se uri kwibaza uko namenye ibyo byose? Byose ni ibiki noneho koko? Ariko se ubwo wabikuye koko? Nakumenyeshaga ko nta cyakoreye munsi y'ijuru gihora gihishwe. Urumva ngo nuhendeye nyina mu nkeka, byatinda byatebuka amaherezo kiramenyekana. Rwose papa Kiri, rwose mbabarira, ni ukuri ndakwinginze mbabarira. Utangiye kujya rero muri mbabarira. Imbabazi uzisaba abana b'abandi bavukisha amahirwe yo kwiga kandi ukarya no twakabasunze. Uranyumva? Imbabazi uzisaba abana bawe bagezweho n'ingaruka z'ubuhemu bwawe. Ushatse kuvuga iki se ubwo? Ushatse kuvuga iki? Ntega amatwi. Rurangwa ni umuhungu wa Nkuranga. Yabawe. Urabyumva? Ndetse namenye ko Nyiramana nawe avukana na Rurangwa mu miryango. Bose baje gukora muri uru rugo rero bagambiriye kwihorera. Ntibishoboka. Yewe, buretse koko Rurangwa na Nyiramana twabakoreshaga bavukana tutabizi. Ntabyo wamenye nyine. Ko nta n'agasanira na gato se bafitanye. N'agasanira. Rurangwa yari muremure akanaba igikara, naho Nyiramana yari inzobe akaba na mugufi. Indi byara mweru na Muhima nyine. Ntubizi? Ubu se Dina na Chris ubona basa? Nuko Chris asa nawe, Dina agasa nanjye. Nuko rero n'abariya ntibasaga. Ariko se Nyiramwe, waterwaga n'iki guhemukira abana b'abandi koko? Ubu abana banjye ntibari kwishyura ubugome bwawe? Ibyo nakoze ibyo nabiterwaga n'inyota y'amafaranga nyine. Warayishize rero. Numvaga nshaka gukoresha umwanya nari ndimo kugira ngo nkire vuba. Abana bacu se ngo bari kwishyura ibiki? Babaye iki? Itonde se di, nabimenye byose. Niko ubu se Dina ntiyashutswe na Nyiramana? Rurangwa se ntiyahinduye Chris umunywatabi w'umusinzi? Umubwira ngo wite ku burere bw'abana bawe ukigira ntibindebe ukigira ingana. Ngo Chris umunywatabi? Wibeshyera umwana wanjye rwose ntatabanywa. Nta na rimwe ndumva ari munukaho rwose umubeshye. Maze aho ubera umupfapfa byose ubihakana utazi n'ibyo uvuga. Nyiramana se yagiye atara uko abonye Dina atwite yanga ko umenya ko ari wowe wamushutse. Ubu se nkubwira uburyo umwana yakwanze ukajya kwinginga umuturanyi ngo aza mugusabira imbabazi. Byose ubimisha nkaho ntarisi. Ayiwe. Ayiwe. Mbabarira papa Kiri. Numvaga byandenze nkabura aho mpera mbikubwira. Ko se abo banyagwa kuki bahemukiye abana banjye kuko atari wowe? Ko batari bazi iyo biva niyo bijya. Ntibifite inkomoko kuri wowe se. Ahubwo se ni gute bari bakibitse inzika nyuma y'imyaka 13 yose koko? Mana we. Umva, ndakubwiye ngo wikwibaza ubusa. Ingaruka z'icyaha zigera no kubagukomokaho nyine. Niyo mpamvu umuntu aba akwiye kwirinda guhemuka. Uranyumva? Ikindi ukwiye kumenya, igihemu gikurwaho no gusaba imbabazi. Byaba ngombwa ukariha ibyangijwe n'ubuhemu bwawe. Naho ubundi niyo hashira imyaka myinshi nta wakwibagirwa ko yahemukiwe, kuko inzigo ntisaza. Muri uyu mukino Inzigo Ntisaza wanditswe na Muhorakeye Viviane mwumvisemo Nyiramwiza mwakiniwe na Nyirarukundo Beatrice, Fabiyani mwakiniwe na Twagirayeze Evariste, Dina mwakiniwe n'Uwihanganye Nesira Teta, Chris mwakiniwe na Gihana Brice, Mukarugwiza mwakiniwe na Mukeshimana Jeannette, Bayavuge mwakiniwe na Niyitegeka Graciane, Rurangwa mwakiniwe na Sibomane Manuel, Nyiramana mwakiniwe na Mugeni Aime na Mukamurigo mwakiniwe na Karangwa Liliane. Umutoza akaba ari n'abafasha amajwi abakinnyi.